Nanone twongeye guhura mu kiganiro imfuruka ikiganiro tuba tubafitiye umutumirwa n'umutumirwa tuganira ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi muri studio za Royal TV dufite Dr. Frank Habineza n'umuyobozi w'ishyaka Democratic Green Party of Rwanda. Ni ishyaka rito mu myaka kuko ryatangiye gukora mu mwaka w'2013. Ndavuga ko ryatangiye gukora muri uyu mwaka kuko nibwo ryabonye uburenganzira cyangwa se uruhushya ruryemerera gukora nk'ishyaka ryemewe mu Rwanda. Ni ishyaka ariko nanone riri mu mashyaka make avuga ari imbere mu gihugu akagira ibyo anenga kabone nabo nubwo haba hari abo bidashimisha. Dr. Frank Habineza, ikaze mu kiganiro imfuruka. Murakoze cyane. Reka duhere ku byavuba hangaha Green Party umwaka ushize yumvikanye idashaka ku itegeko nshinga ryavugururwa mujyana ikirego mu rukiko rw'ikirenga muza gutsindwa. Nyuma yaho mumera nk'abacecetse Green Party yemeye gutsindwa iraceceka ubu muhugiye mu biki? Oya, ntabwo twacecetse kuko twari twavuze yuko nyuma yuko byagiye mu kigo kirenga yuko tuzakomeza gahunda zo gukora kampeyini dushishikariza Abanyarwanda kudatora itegeko nshinga. Iyo kampeyini twayiteganyije ariko tuza gutungurwa na komisiyo y'amatora yatangaje yuko referendum izaba mu cyumweru cyari kimwe aho batangarije. Noneho mu cyumweru kimwe tubona igihe ari gito cyane ariko ntabwo twarekeye aho twagiye kuri komisiyo y'amatora turababaza ati se yego niba dushaka gukora kampeyini batubwiye ati oya kampeyini ntabwo ziteganyijwe. Batubwira ko ziteganyijwe ari ugukora gukangurira abaturage ariko ko birukuwe n'abadepite abadepite bari buze mu baturage. Gusa twaje gutungwa ageni nuko twabonye abadepite aho kugira ngo babwire abaturage ukuntu amatora icyo bagiye gutora icyo ari cyo aho abadepite bamwe batangiye kubabwira ati mutore yego. Tuza kuvuga ati ko mwatubwiye ko nta kampeyini zemewe kandi abandi badepite barimo gusa nk'aho barimo gukora kampeyini. Ariko urumva cyari icyumweru kimwe iyo twashwe twarabikoze twabishyuye kuvuga ku maradiyo atandukanye ku mateleviziyo atandukanye kuganira n'abantu batandukanye ku buryo ari abatoye oya barahari barayitoye ndumva barenze ibihumbi ijana na mirongo ingahe ukurikije amashusho yagaragaye. Ariko twizera yuko iyo twari gukora kampeyini twari kubona benshi cyane twari gutsinda. So ntabwo tuza duceceka nyuma yaho tuza kubona uko byagiye twagiye uko bimeze kuko nta kindi twari kurenzaho kubera ko ntabwo twashoboye kubona ubushobozi. Gusa ntabwo twishimiye cyane ko referendum yabaye igihe gitoya bayitanga mu gihe gitoya ni ukuvuga ngo uburyo amatora yakuyemo ntabwo twakwishimiye. None nyuma yaho nyuma y'iyo nzira yose ari na nyuma y'iyo referendum ubu Green Party muhugiye mu biki? Kuko ntago noneho murimo kugaragara mu bikorwa kandi ishyaka ntago mugomba kugaragara igihe hari event cyangwa igikorwa nka kiriya. Gusa dushobora kuba mutarakurikiye ndumva bakeye icyumweru kimwe n'igice twagiye mu nteko ishinga amategeko ndumva za itariki icumi z'ukwezi kwa kabiri twagiye mu nteko ishinga amategeko dutwarayo icyo twakwita petition dusaba inteko ishinga amategeko gukora impinduka zitandukanye mu mategeko ajyanye n'amatora ndetse n'ishyaka n'abanyamategeko ya politiki. Turayifuza impinduka nyinshi kugira ngo tutangire kwitegura nk'ishyaka. Urabona ko dufite amatora ya perezida wa repubulika umwaka utaha tukaba dufite n'ay'abadepite uriya mwaka wundi uzakurikiraho demiti suwiti. So nkatwe nk'ishyaka ibyo ni byo bintu dutangiye gushyira muri gahunda zacu gutegura cyane. Icyo niba wanyemerera nakubwira muri make ibintu twasabye inteko ishinga amategeko. Twasabye cyane ko abantu barimo kwiyamamaza kuzaba ba meya kuyobora uturere benshi bose aho twabonye biyamamaza ku giti cyabo ndetse n'itegeko ry'amatora rivuga yuko nta shyaka biyamamaza. Ariko tujya gutungwa nk'ubushize yuko abantu bamara kubona gutorwa bahinduka abaperezida b'amashyaka ya politiki. Twasabye yuko inteko ishinga amategeko yashyiraho itegeko ribuza abantu batoye kuyobora inzego z'abaturage kuva ku mudugudu kugeza ku rwego rukuru nk'uru rwa meya batashobora kuba bakwemerera kuyobora n'imitwe ya politiki. Kuko twarabivuze kenshi ariko twasanze nta kintu kirimo guhinduka ngo twasabye inteko ishinga amategeko yashyiraho itegeko. Ikindi twasabye ni uko n'uburyo abakandida bigenga bita abakandida indepanda nabo bakoroherezwa kugira ngo bajye mu nteko ishinga amategeko kuko ubona
nk'ubu umukada ayigenga aba asaba kubona amajwi 5% kandi n'ukwiyamamaza mu gihugu cyose ntabwo uvuga umuze nk'ahandi uvuga ko uri kwiyamamaza gasaba gusa ariko uyamamaza mu gihugu cyose kandi ugasaba 5% ni 1500 y'amajwi warangiza n'abashaka ya politiki agasaba 5% uvuga ngo umuntu kugize ikibazo akafatwa nk'aho ari nk'ishaka rya politiki twasanze bisa nk'aho ari amana neza kugira ngo umuntu ugenda aba yajya mu nteko twasabe yuko yagabanuka akaba nibura 5% ikindi no kumashaka ya politiki na twasubiye yuko nayo byagabanuka bikaba nibura 5% n'ubundi nayo tubona ko nayo yabaye amazwi kuri icyo wari ukomojeho cy'amatora y'abayobozi b'uturere mwe musaba ko ngo bataba n'ubundi bari ba perezida b'amashyaka yes. kuba umuyobozi yaba kuba umuntu yaba ari umuyobozi w'akarere akaba ari na perezida w'ishyaka bitwaye birabangamye cyane kubera ko icyambere kwica icyizere cyangwa se confiance abantu bakugiriye twagutoye watowe n'amashaka yose n'abatari mu mashaka baragutoye warangiza ukajya kuvuga ko none uyoboye ishaka runaka kandi uri n'umuyobozi w'ako karere urumva ko icyo gihe abantu bavuga iyo wari kuba wiyamamaje uvuga ngo nishaka twari kumenya ngo nishaka abantu bagutoye n'abishaka n'abashyigikiye ariko niba nanjye naragutoye ntari mu ishaka ryawe none ukajya kwitamo ishaka kandi ukajya kubikorera ku mugaragaro uri kuruta n'abantu banjye ushaka kubakorera mu ishaka ryanjye batwara mu ishaka ryawe uri kuvuga ngo icyo gihe urabangamiye inyungu za bose cyangwa se inyungu rusange n'icyizere twakugiye twose aho ubu ukwiriye kwegura ikindi ubona iyo habayeho dutekereza bita confidentiel ni ukuvuga ngo ufite intera babo mu Rwanda kuba no kubogama ushobora kubogama habaye ikibazo kiri hagati y'amashaka abiri cyangwa y'abarwanashaka babiri bari mashaka atandukanye umwe ari muri ryawe n'undi ari mu rindi ruvuga ngo ushobora kubongamira kuba wundi uri wawe ibyo byose biterwa kubera ko ujya gusanga habaho za conflict zishobora kuboneka nk'abantu bapiganiye amasoko mu karere ugasanga abantu kenshi bakunze kubona amasoko yo mu turere n'ubundi bari mu ryashaka ryo riya meya abari none abandi batari muri iryo shaka ugasanga batashobora kubona none ukibaza se habamo umucyo transparency hari igihe ishobora kutaboneka kubera ko n'ubundi buvuga ati n'ubundi bari basanze bafite abahuriye na meya na nimugoroba bafite aho bahurira twebwe nabo dufite aho tumusanga kuko baba bafite ibyo bahuriyemo byinshi cyane so ugasanga ibyo biri byica akazi biri iki cyizere kandi biteze igihugu gusubira inyuma ntabwo byiteza gusubira ariko aha wenda muvuge mutanga nk'ingero muvuge niba koko izo kesi zarabayeho kuba umuyobozi yarayoboraga akarere ari na perezida w'ishyaka bikagira ingaruka wenda ntihabeho ikintu cyo kubishyira muri rusange ngo byaba kuko n'ubundi bari abayobozi araho dufite urugero rufatika mu karere kamwe dutuyemo hano mu mujyi wa Kigali umuyobozi umwe w'akarere yageze kuza muri biro yacu yambaye ingofero y'ishyaka runaka na t-shirt yaryo aza gusaba n'abantu bari muri biro yacu turi izindi shaka baze bamukurikira bajye mu nama shaka ryiwe tukavuze ati ese nakuwa meya kuri meya wacu ntuzi ko nari indi shaka buru mwese muze ngo mwese muze mu shaka ryawe yari campaign yari campaign kimwe nuko nawe washaka barwana shaka cya campaign wari umunsi usanzwe wa nimugoroba nta matora yari ahari uvuga ngo meya nimugoroba bajya kurekuta abandi mashaka twari mu shaka ryiwe urumva ko twebwe twarabyiboneye kumugaragara namwe ibyo mwabikora muri green shot mugashaka abayoboke ntabwo twafata umuntu umuyobozi niba ari yaratowe nk'ishaka nta kibazo twari kubigira ariko yaratowe nk'umuntu independent yaratowe nk'umuntu ku giti cyiwe nta shaka arimo noneho akatangira kujya gushaka n'abandi bari mu mashaka yandi kubatwara mu shaka ryiwe icyo gihe birabangamye cyane ahubwo birakwiriye yuko byose bihagarara kugira ngo ibi bibazo bigiye kuzongera kuvuka hari n'ibindi bibazo tutavuga byinshi cyane ariko ntibirahari ibihe tuhagaze igice cya confidentiel tuhagaze ko hari ikibazo cya transparency kubamo kubogama mu gutanga amasoko mu gutanga akazi dufite n'abantu bacu bamwe bagiye kwaka akazi ahantu hamwe bahuriyeyo n'abo bayobozi mu murindi shaka babonye ko bari batsi no gutsinda ariko amahirwe yabo amwe aza kugabanuka ntibabona amahirwe ariko Frank ibyo bintu byarabaye kuko mu Rwanda bivugwa ko uburyo akazi gatangwa mu bunyura mu mucyo ibyo bintu biri kubayeho kiba Green Party gusa binyura mu mucyo ari n'ibindi usanga nyine cya kibazo twavuze cya confidentiel kivuka guhitamo hagati y'abantu babiri umwe muri iri shaka n'umurindi ugasanga n'ubundi bari guhitemo muri iri shaka so niyo mpamvu bigomba gukucika Frank Green Party imaze kandi bifite ibimenyetso mujya mutanga ibirego kuko iyo bimeze gucyo
haba bigaragara nkaho hari akarengane kabayo hari inzego zishobora gukemura ibyo bibazo murazigana ari gihe tubivuga ahantu hamwatandukanye ariko hari n'igihe tuzakusanya tutwaye mu rukiko nayo bizabaho Frank reka noneho dusubira inyuma gato ishyaka ryanyu rimaze imyaka ibiri cyangwa n'itatu mu bintu mubona rimajije kugeraho mu byo mwari mwariyemeje nibi ishyaka ryacu ryatangiye itariki 14 z'ukwa 8 2009 ariko yaje kwemerwa itariki 8 z'ukwa 8 2013 twaciye imyaka ine twari byinshi tumaze kugeraho bitandukanye nk'ubu twari twarasabye yuko mu kwandikisha amashaka ya politiki atazajya yandikirwa muri Minaroko tutabonaga bibangamye kuba umuntu yajya gusaba ibyangombwa n'ubundi abisaba ahantu twabonaga icyo gihe hari heguwe na vice perezida w'ishyaka ryo ku butegetsi bati tutabonaga bibangamye turasaba yuko hajya ikigo cyigenga twarabivuze tubwira n'abantu batandukanye ndetse tubishyira tubwira n'abaje muri kureba amatora ya 2010 muri Commonwealth barabyandika no muri raporo zabo tuza gushimishwa nyuma yaho leta yumvise icyo gitekerezo kitwa agaciro bakashyiraho ikigo kigenga cya Rwanda Governance Board kino akaba ari natwe ba mbere cyaje kwandika ishyaka ryacu so icyo ni ikintu kimwe twishimiye ko mu bintu twavuze hari ikintu cyabaye hari n'ibindi twamaganye nka ko hari hari itegeko rivuga yuko mu mutwe wa politiki wose wemewe mu Rwanda ugomba kujya mu ihuriro ry'imitwe ya politiki byanze bikunze ndavuga ati ibyo bibangamiye uburenganzira bwa muntu niba itegeko constitution itegeko nshinga ritanga uburenganzira bwo kwishyura ukizana muragomba kwihitiramo aho ari buke cyangwa se aho ari buke noneho akaba itegeko rivuga ati buri muntu wese agomba twavuze ati ntabwo bishoboka ntabwo ari byiza tuza gushimisha nuko inteko ishinga amategeko yumvise agahinda kacu nyuma yaho baza gushyiraho itegeko rivuga yuko kujya muri forumu y'amashyaka ya politiki ari ubushake ibintu twabyishimiye na nyuma yaho twahisemo no kwigiyemo kuko twabigiyemo ko ari ubushake icyo nari kukikubaza ari itegeko twahisemo kubera ko twashatse kujyamo ariko nyuma yaho imbere yaho urumva byari itegeko niyo tutashaka gukora ibintu byari itegeko so ikindi kintu tukaba ko twishimira kugeraho ni uko hari n'ibintu twagaragaje muri gahunda z'ubudehe zari zihari mu minsi ishize zibuza abanyeshuri kubona amahirwe yabo yo kwiga twarabivuze kenshi cyane turabyamagana tuza gushimisha kubona ko minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Minaroko baje gukora gahunda ku gihugu barabivugurura uburyo abantu benshi cyane bari barabujije amahirwe batangiye kuyabona nubwo batajya badushimira ko tuba twatanze igitekerezo ariko iyo tubonye bikunze turishima ko tuvuga ati nibura icyo duharanira turaharanira imibereho myiza y'abanyarwanda iyo habayeho ikindi ndetse turabishima ibindi twagaragaje cyane ku gaciro fandi gaciro fandi kari kaje bavuga yuko buri munyarwanda wese agomba gutangamo amafaranga kandi amafaranga ngo bazayafata bayakoresha imihanda bashe muri bije ya leta kugura amazutu kwishyura imishahara y'abakozi ba leta akavuga ati nyamara reka ibyo bintu ntubikore aya mafaranga avuye mu banyarwanda yagombye gushyira mu kigega runaka ahubwo akazagurizwa leta ikamera nka banki tuze kwishima nyuma yaho tubonye agaciro baragahinduye nka banki kuri n'ayo mafaranga batigeze bayashyira muri bije ya leta ahubwo ubu barimo kugenda bayinvestinga bayiguriza beneri n'andi mabanki ndetse turumva ko bashyizeho uburyo bimeze nka banki nubwo bitaraba ijana ku ijana nk'uko twabyifuzaga ariko nibura hari intambwe yatewe nziza cyane icyiciro cyo ni ikintu twishimiye ndetse baje no kutwandikira agaciro fandi nabo baradushimira igitekerezo cyacu twatanze so urumva ko hari ibintu byiza cyane twishimiye n'ibindi byinshi cyane birahari none ukomoje ku kintu cy'uko mwabanje kwamagana kujya mu ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda inyuma mukaza kujyamo ubu inyungu ubona zirimo n'izi inyungu nyamukuru yo kwa muri forumu ni uko uburyo abona andi mashyaka ya politiki yose ndetse n'ishyaka riri ku butegetsi tugasangira ibitekerezo tukumva ibitekerezo byabo bakumva ibyacu hari ibyo tutumvikanaho nyuma yaho dushobora kubyumvikanaho so ugasanga nyine ni urubuga twabonye kuko mbere nta rubuga twari dufite twaganiraga ku maradiyo gusa ku mateleviziyo gusa mu binyamakuru ariko tutashobora kubura n'umuntu ariko ubu abantu ushobora guhura nabo ukababwira ibibazo uko bimeze babyumva kandi batabyumva kandi ariko wabivuze nibura ukavuga ati nabibwiye umuntu ntabwo nabibwiye radiyo nabo ba nyir'ubwite bakaba babyumvira riba ari igihe bagusubiza hari igihe nyuma yaho ushobora kumva bya bintu mwavuze babihaye agaciro so urumva ko ari inyungu twabonye ariko se ubundi kuba ishyaka rya opozisiyo mwebwe Green Party bayifata nk'ishyaka bavuga ko ritavuganwa n'ubutegetsi bitandukanye n'aya mashyaka yandi ahari mu Rwanda mubona icyo ari ikintu cyoroshye aho
n'abaturage ubwabo bivugira ku mugaragaro ko bakurikiye RPF cyangwa ko bari mu yandi mashaka icyo kintu mubona cyoroshye ntabwo byoroshye nyine ntabwo byoroshye kuba turi ishaka rya opposition kuko hari abantu bamwe bakifite imyumvire mibi cyane cyane mu nzego z'ibanze nk'uko twabivuze nzego za mayor n'abandi bose ubona yuko babuze amahirwe rwanashaka bacu hari aho batuza gukorera amanama byarabaye ndetse no mu mwaka ushize twagiye za Burera mu Rugengeri tuzacyanika twafashe na hotel tugomba gukoramo inama isaha inama igeze hotel batwima sale tubwira ngo akarere kayifashe mukajya gukoramo inama kandi ariyo sale tukamaze kwishyura turahava tujya gukorera ku ishuri tugeze ku ishuri tutangiye gukora inama nabo baraza badusanga batubwira ngo duhagarike inama urumva ibintu byarabaye twaranareze twarabivuze cyane ni ibintu byatubangamiye cyane kuko noneho aba bantu bakavuga mu Ruhengeri ngo ishaka ngo ni rimwe ngo na kiliziya ni imwe kiliziya ni gatolika ni ishaka ni inde nayo ni rimwe urumva ni ukuvuga ngo FPR badashaka kumva ko ari irindi shaka urumva ni ibintu byatubangamiye cyane ntabwo ari aho honyine byatubayeho na za Cyangugu za Rusizi Rusizi naho twagiye gukora inama ahantu naho abantu tuzaho bavuye baza kubwira direkiteri w'ihoteli ngo abantu bemerewe gukora inama noneho Jekyll to the Kadaba to Bush, Mujend and Abumukuran in Ama to call on what you are so under to the Kada, Natsuke, to Ravanaguanda, to Shakarimina Matu, we have a two-year community, put in the ham. We have to do it. To Ravanaguana, what to do, I'm going to do it to Ravanaguana. No hope, where my way has a Kusavanda, no one will go to the Gandhi, then we have to do it. No hand, he has no hopes and I'll be reporting. You must be reporting of yours. Nazachi Heto, when he was so. Na mutara na hari bazo ryo usanga mu gihe kuri nama basanga abantu bahagaze banze kuhava bakagara mu madirisha mwabwiye ati mwakuje nti bashobora kwinjira nti mwabatumiye bakagara kugenda bagafotora abantu bayije basohoka ibintu bibangamye cyane biraba rwose ni byinshi byoroshye nti warumbajije ntabwo byoroshye ariko icyambere nta tegeko twishe cya kabiri twemewe n'amategeko cya gatatu ibyo dukora tubifitiye uburenganzira turakomeza none hari iki kimwe mu byo abanenga amashyaka bavuga nuko amera nk'aguma hejuru ntiyegere ba bayoboke bo hasi ngo ibasangize ngo babasangize imirongo migari y'ishyaka mwebwe hari hasi mufite abaye bayoboke kandi nkubwiye ngo turi za Rusizi turi Nyagatare turi za Kirehe za Burera za Musanze za Rubavu hose twafite twagiye hose twafite n'icyo twita za komite z'ishyaka duhagarariye ku rwego rw'akarere zirahari nubwo tumaze gushinga komite duhagarariye mu turere 15 zimaze gushingwa uretse yuko hari aho twashyize n'inzego zishaka mu rwego mu ntara y'Iburengerazuba za Karongi nyuma yaho bamwe baza gutwara gufungwa abantu bacu bahamagarwa ku karere baraho ku rwego rw'umurenge ibintu byo twarabivuze muri leta nyuma yaho komite yari ihari y'urwego rw'intara yose abantu baza kuyeguza ngo nibategura baraza kubagirira nabi yareguye tugomba kuzasubira kurugira gushinga yindi komite ibyo nabyo biraba byarabaye hari igihe tugira nyine bigacika intege abantu bagacika intege kubera ibibazo biba byabaye bakavuga ati se kuki ariko kuva hacyari imyumvire mibi mu nzego z'ibanze ndetse na RGB ikigo cya leta gishinzwe amashyaka ya politiki twarababwiye tubwira Profesa Shaka ati hari ibibazo nawe akavuga ati we nawe akatubwira ati mu rwego rukuru arabona ko ntacyo zihari ariko arabona ko inzego zo hasi n'umwe ati nyamareka izo nzego zo hasi n'ubundi zikora nazo zibwiwe n'izimukuru muzajye muzibwira zumve yuko natwe turi ishyaka ryemewe n'amategeko mu Rwanda kugira ngo tube kuzajya duhura n'ibyo bibazo none ubu dufite gahunda yo gusubira mu turere muri iyi minsi tuzasubirayo muri iyi minsi turebe niba wamuka mubi waragabanutse ubu muri abarura abayoboke bangahe mu gihugu hose ubu tumaze kurenza 300 abayoboke 300 murabafite bari active abo abari muri database yacu bose barahari ariko tufite intego yuko umwaka utaha tuba tumaze kuzuza nibura miliyoni y'abayoboke Green Party okay hari ikindi kibazo nshaka kubaza barabivuga bati Green Party no opposition abandi bati ntagari ishyaka rya opposition mu Rwanda nta opposition ihari n'abantu bishakira imyanya n'abantu nabo ubahaye ibyo bavuga ngo ugize icyo baha baceceka urabivuga hehe kuba opposition bifite icyo bisobanuye bivuga yuko ufite ibyo ubona
utameze kimwe n'irindi shaka rero mu kuyobora ku opposition nabo ari kwambara umupira w'umutuku cyangwa se ingufuri yacitse cyangwa kumena ibirahuri nduvuga ngo tufite ibintu tubona bishaka ari kutegese tubibona ukundi ndetse tugatangana nuko tubibona tugatanga solution uko byakemuka kuko mvuye ngo twabonye agaciro tukavuga ati yego hari kiza cikarimo ariko kagomba gukora gutya kanyuma yabo akaza kubyumva icyo nico bita opposition uvuga ubona ibintu ukatangana solution yabo ntabwo ari kuhaguruka umene mihanda wica abantu urabyumvangira ngo ari cyo bita opposition republican cyangwa opposition constructive twebwe ni rwo ni opposition turimo kera tugeze kugira ahantu hitaga wavuga ko ari opposition radicale niko batubonaga ariko twe tuvuga n'ubundi turi abadiplomati nabo twari radikale ariko batwitaga ngo twari radikale ariko hari mu bindi bihugu abaho na za radikale ndetse n'izi na opposition zifite imbunda zirwana nka FDLR nazo ziba zihari n'izindi nk'izo ni ukuvuga ngo twebwe ntabwo turi muri urwo rwego twebwe turi opposition constructive tukaba opposition republicaine dufite ibyo tubona bitagira neza bigomba gukosorwa iyo bikosowe turishima ariko turi ishyaka rya politiki duharanira ubutegetsi ni ukuvuga ngo ntibizabe ikimwaro turaharanira kujya mu nteko ishinga amategeko turashaka ko ijwi ryacu rigera mu nteko ishinga amategeko ya bintu dushaka ko bihinduka iyo tubwira abandi mu bihindura tube dushobore kuba twakora iki twabyihindurira mu byihindura turaharanira ko ijwi ryacu rizajya mu matora ya perezida wa repubulika rishobore kuba ryatsinda amatora nabyo ngo babiharanira of course turi ishyaka rya politiki rizaba ryari amatora asesa umwaka utaha ishyaka ryacu rizajya mu matora muziyamamaza of course ni wowe uziyamamaza cyangwa n'undi ishyaka riraza gutangaza vuba mu minisitari ya kure cyane kuko tumva ko irindi shyaka yamaze gushyira ku mugaragaro umukandida waryo natwe ryacu riri hafi gushyira umukandida ku mugaragaro gusa icyo navuga mu rwego rwa komite y'igihugu cyo bita NEC y'ishyaka ryacu icyo kintu abantu bose bacu bitamye ko ishyaka rigomba kuzajya mu matora gusigaye ni ukuvuga bizajya mu rwego rwa biro politike dufateho umwanzuro ni ukuvuga ngo ibyo byose turabiharanira ni ukuvuga ngo iyo mushaka kujya muri aya matora ni ukuvuga ngo mushaka gutsinda nimutsinda mushobora kubona n'abaminisitiri ntabwo ari igisebo kubona abaminisitiri kuko ni ibyo duharanira ntabwo ari igisebo kubona abadepite nabyo turabiharanira n'abameya tuba tubashaka ni uko ishyaka babujijwe ko amashyaka ajya kwiyamamaza mu bameya so abantu baba bumva ngo ishyaka rigomba kuba ari ikintu ntabwo turi koperative hari umunyapolitiki wigeze kuvuga ko atari koperative ntabwo ari koperative ihinga amateke wa mugani ni ishyaka rya politiki riharanira kubona ubutegetsi kandi ribona bukiye mu nzira zimwe n'amategeko tuvuge ko green party yamamaje igatorwa umuntu uyihagarariye akicara muri village urugwiro hari ibintu mubona muti uko byagenda kose bitwahita tubihindura ibyo ni ibihe ikintu cya mbere tujye tuzashyiramo imbaraga icyo duhora tuvuga cyane kijyanye na demokarasi turashaka ko ikintu kijyanye no gutanga uburenganzira abantu kwishyira bakizana gutanga ibitekerezo byabo gutora abayobozi bifuza abantu itangazamakuru kwigenga ku itangazamakuru rishobora gukora akazi neza itangazamakuru ryandika rikandika rivuga amaradiyo akavuga cyane tuvuge abantu bakaba responsable ariko batabujijwe ibyo ntabihari mu rwanda tujye tubona ibibazo birahari byinshi cyane mu burenganzira bwa muntu usanga abantu batinya kuvuga ibyo batekereza iyo uri hariya mu giturage tutajya kuvuga ibintu ugasanga abantu bavuga ngo reka umuntu aba ushaka kujya kuvuga ibintu bya politiki abantu bafite ubwoba bavuga ngo abantu barabumva baraza kubafunga ibyo birahari biri mu mpamvu twatangije ishyaka kugira ngo ibintu bicike burundu turashaka ko twese kino gihugu turagikunda ni cyonyine dufite nta kindi dufite turashaka ko twisanga mu gihugu cyacu niba umuntu akosheje ajyane mu nkiko ariko ni inkiko nazo ziba ari inkiko ziri bukore akazi kazo k'ubutabera zitavugiwemo n'undi muntu ibyo nabyo turashaka ko sekiteri y'ubutabera bwakomeza kwigenga kurushaho uko bumeze kugira ngo bwe kuvangirwa n'izindi mbaraga ziba zivuye ku ruhande hari igihe wumva tujya tumva amaraporo y'uko ushobora kumva perezida w'urukiko yaterefonwe n'umuntu runaka cyangwa se w'umumajoro cyangwa w'umukoroneri ugasanga perezida w'urukiko yagezemo ubwoba gufata icyemezo runaka yifuza kuyobora mu ntara birahari bijya bibaho ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose ni ukuvuga ngo ba bantu baba bareze akazi kabo bakora akazi kabo nta muntu washyizeho puresha ibyo niyo dushaka bumva ntidushyire imbaraga muri iyo byose tumva ko ya demokarasi twifuza izagerwaho ikindi tuzongera dushyire imbaraga mu bukungu kuko urabona turacyafite ikibazo cy'ubukungu muri uyu munsi nasomye amakuru ku binyamakuru bibiri imirasire.com no ku muryango.com bavuga yuko hari inzara iteye ubwoba mu ntara y'iburasirazuba muri za kayonza
za rwinkwavu za za kirehe mutara hose kwa abantu babo batanye no gusuhuka bakibugande namwe mwaje mukabyisomye no kwangara ikibazo kiza bagikomeye cyane ndetse na guverneri bamubajije w'intara y'Iburasirazuba na bavuga ko barimo kugerageza gukemura ibyo bibazo bagerageje kandi abantu ibiryo babwira n'abantu bari kugenda ariko ikibazo kirahari so ibyo ni ibibazo bivuga yuko u Rwanda turafite turabona ibiryo gihagije nk'ishaka rishinze kwenye ibidukikije ndetse no kurwanya demokarasi tuzashyira imbaraga kugira ngo igihugu cyacu kibone ibiryo bihagije tube dushobora kubona ibyo bihagije tusagure n'amasoko tube twanagurisha ariko tufite ibiduhagije niba duteza imbere ubukungu haracyari ikibazo cy'ubushomeri kirahari yego bavuze ko ari abantu bavuye mu bukene miliyoni kuko tumvise umwaka ushize ariko tufite abanyarwanda miliyoni 12 kandi ari andi raporo yagaragaje yuko abantu hafi 5% nibo bakontrola 5% y'ubukire bw'igihugu cyangwa se umutungo w'igihugu bivuga yuko abantu bari hafi miliyoni imwe nibo bafite hafi ya byose bivuga ko za miliyoni 11 zisangira zasangira gace kandi gasigaye niyo mpamvu ubona abantu benshi ngenda nganira n'abaturage bambwira ko bari rimwe ku munsi benshi abanyarwanda benshi atari nano mu mujyi bari rimwe ku munsi abenshi bamwe batunywa amazi cyangwa bakanywa igikoma birahari nduvuga ngo haracyari ikibazo hari abaturage babibwira ibyo yego ndi kukubwira ngo ibintu bifitiye evidence ntabwo ari ibintu byo gukura mu ibindi nabyo twabikora no mu cyo kinyamakuru nawe muzakomeza kugisomera nduvuga izi raporo zose zirahari nduvuga ngo ibyo ni byo bishobora ariko hari izindi raporo zigaragaza ko abanyarwanda bagera kuri miliyoni bavuye munsi y'umurongo w'ubukene ariko ni miliyoni 12 ibyo nababwiraga niba bavuye mu miliyoni 11 irahari kandi bavuze ngo miliyoni imwe niyo imeze neza nuko ngufashiriye yavuye mu bukene n'indi miliyoni ariko izindi 10 zisigara iyo yaje yongera ku bandi bari babayeho neza ari wa ya miliyoni yindi nuko ngo miliyoni 10 zisigara zisangiye ka gace kasigaye niyo mpamvu ubona bigoye ushaka kashi muri iki gihugu ushaka kashi ntabwo dufite ndetse na ministry w'inganda barabigaragaje ejo na beneri yagaragaje yuko ifaranga ya gihugu yataye agaciro 70% yamara byumvise impamvu rita agaciro ni ikintu ko tutafite ibintu dukora twohereza hanze ejo bundi bagaragaje ko dufite ikintu twita balance of trade uruvuga ngo ibintu twohereza hanze ni bikeya cyane ibyo dukura hanze n'ibyo byinshi mujyamara byumvise 63% tubikura hanze 5% nibyo dushobora kohereza uruvuga ngo tufite icyo cyita imbalance ntabwo tudi yacu ntabwo meze neza u Rwanda rurazana byinshi bivuye hanze aya makaro ibiki kandi tutayafite na gatare granite irahari ariko twabikura hanze n'ibindi twabikura hanze n'ibiryo n'imiceri noneho twebwe ibyo dusanga ni iki tutatanga gusa ikawa icyayi n'ubukerarugendo muzana amafaranga ugasanga tukeneye gushaho inganda nyinshi cyane mu ishaka ryacu tuzashiteza imbere industrialization dushaho inganda dukore imirimo tubone ibintu tucuruza hanze dushobora no gushaho ubugara bikomeye cyane gukora ibintu nk'imodoka cyangwa se n'indege tukaba twazikora hano tukagurisha hano mu Rwanda kubera icyo tuzabihari ibyo bintu birashoboka ni twateze imbere muri ICT ibiki bitashoboka ku buryo mu Rwanda hakorerwa indege leta yacu yabikora ku buryo ubushake twabikora muramutse muri ku butegetsi ishyaka ryanyu ryanyu twabikora rwose ariko ibyo bintu kugira ngo bishoboke hari raw materials zigomba kuba zihari zitari mu Rwanda ni ubushake ni ukuvuga ngo ubushake bwa political will iyo hari ubushake bwa politike mukiha vision mushobora kutangira ku ndege ariko niba mukore n'amagare nibura nayo yatunaniye gukora amaradiyo nayo yatunaniye gukora ariko ibyo ni ibintu bikenera ibindi bikoresho u Rwanda rushobora kuba mwebwe aho ni mwamumeze nk'aya mashyaka yandi n'ubundi nayo yarimo gushaka abayoboke yarimo kwiyamamaza abavuga ko ibintu byose bishoboka ndimo gusobanura ibintu bishobora kugira n'ibintu tuzakora kugira ngo igihugu cyacu kishobore kuba cyateye imbere ibyo ni ukuvuga ngo mu byo tumaze iminsi tureba hari ibintu byinshi dushobora gukora bishobora guteza ikindi gihugu imbere bigakura abanyarwanda mu bukene ya middle income tuvuga ko abantu bose bashobora kuba muri kuri buri muntu wese ashobora kuba yihagije ashobora gutwara umwana we ku ishuri ushobora kuba umeze neza nta buri muntu wese ashobora kwivuza ashobora kubaho neza ibi byose tufite gahunda dushobora gukora zishobora guteza igihugu imbere kandi n'amafaranga yaboneka yo kubikora murakoze cyane mbibutse ko turi mu kiganiro imfuruka uyu munsi twakiriye Dr. Frank Habineza n'umuyobozi w'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party of Rwanda bimwe mu bibazo arimo gusubiza murimo kugenda mubikurikira ariko n'ubundi reka tugaruke gato muri Green Party hari ikibazo nshaka kubaza Frank ubundi ishyaka riba rigizwe na ideoloji n'abayoboke
ideoloji ndavuga umurongo ishyaka rigenderaho ariko muri Green Party abantu mukunda kugaragara haba mu binyamakuru haba se nahandi ni wowe vice president na secrétaire abandi kuki batigaragaza abandi bayoboke ubundi ishyaka rya politique rigira ubuyobozi rigira abavugizi baje ntabwo ari buri mubana shaka wese avugira ishaka ababa batowe president umuntu niwe muvugizi mukuru ushaka akaba ari nawe uhagarariye imbere y'amategeko akaba yungirizwa na vice president cyangwa tutabise vice president babiri bose na bayobozi b'ishaka bemewe n'amategeko bashobora no kubyunganira amategeko ndetse hari n'igihe byabaye ngombwa ko tujya mu rukiko rw'ikirenga ntabwo nari mpari vice president ushaka yaragiye mu rukiko ahagarara n'ishaka imbere y'amategeko urabyumva ni ukuvuga ngo nyuma yaho yaba abayobozi babiri president na vice babiri abaho na secretary general we ntabwo ahagarariye ishaka imbere y'amategeko ariko ishaka ari mu bushobozi ko yarivugira nk'umunyamabanga mukuru w'ishaka abo nibo bantu bashinze kuba bavugira ishaka hari ikindi gihe dushobora gufata umuntu runaka tukamuha ubushobozi bwo kuba yavugira ishaka nk'umugana shaka runaka hariho umunyamunyamu ukwezi kuri FM ejo bundi w'urubyiruko ajya kuvuga mu kiganiro cy'urubyiruko hari n'abandi tujya twohereza dufite n'ushinzwe itangazamakuru agiye tujya tumubwira ati nawe ushobora kuvugana n'itangazamakuru kubona ko ariwe urushinzwe ariko ntabwo ariwe muvugizi w'ishaka kuvuga ngo ashobora kuvuga ibintu bitameze neza tukaba twajya kubikosora kubera ko bitameze neza ubwo ntabwo ari ofisiyel ariko dushobora ishaka rishobora kuba ububasha kuba yabikora ni ukuvuga ngo abo nibo bavugizi b'ishaka nibo ushobora kuba ariwe ubona kubera ko ariwe ubundi ariko ntabwo ariwe bashyira impamvu nkubajije iki kibazo gusa no muri andi mashyaka niko bimeze impamvu nkubajije iki kibazo ni uko usanga hashobora kuba hari ishyaka umuyobozi waryo akomeye kurenza iryo shyaka we ubwaryo ku buryo aramutse adahari ibintu bita ubona hari ikintu kibura icyuho cye ku buryo gihita kigaragara Green Party wavuze ko mufite abayoboke hirya no hino no mu ntara no mu turere kuki mutimpawaringa bariya abantu nabo kugira ngo bamenyekane ejo ubaye utari hano ishyaka ku buryo ryakomeza ideoloji ryashaka guteza imbere igakomeza n'ubundi njye mfite akazi kenshi se hari igihe mba nahari mba ndi no mu bindi bihugu byo hanze ariko ishyaka ntabwo uburyo rihagarara akazi kanyu n'abandi barakomeza bakagakora bakavugira ari mu itangazamakuru ari n'akandi kazi karakorwa ni ukuvuga ngo ibyo twarabikoze deja iyo nivo twarayirenze ariko dufite ahandi tuzagera tumaze gushinga neza cyane inzego zose z'uturere dushobora no kuzajya duha abaperezida b'uturere ububasha bwo kuba hari ibindi bashobora kuba bajya bavuga n'itangazamakuru ariko ubundi twabahaye ububasha bwo gushaka abanyamuryango barabufite twabahaye ububasha bwo gukoresha amanama barabufite ariko hari ibindi by'amategeko tugomba kuzakora kugira ngo nabyo tubishyire neza ku mugaragaro babone gufasha neza ariko ibyo bimwe ntabwo ari ibintu tuvuga ngo bitane ibintu biri mu mategeko ryacu itegeko rirabitanga aho ritanga ububasha burakorwa ariko kwirinda akajagari ntabwo ari buri muntu wese yajya kuvuga na radiyo yajya kuvuga na televiziyo kuko hari igihe mushobora gusanga muhuye n'ibibazo ntabwo ari tuzi twenyine n'andi mashyaka niko akora niyo mwakope oya niko politiki ikorwa niko politiki ikorwa niko ndetse ntabwo ari na politiki yonyine niyo ari no muri za kampanizi ndakeka ko umuntu yaje mu kigo cyanyu cya televiziyo yari hari ikibazo cyabaye cy'abakozi n'iki ntabwo ari buri wese yajya kuvuga ahubwo diregiteri mukuru niwe uza kuvugana ni ukuvuga niko biba bimeze gusa iyo wavugaga n'andi mashyaka ubonye yuko nabo bagira abayobozi bakomeye banyu nabo ndetse bakavuga ko aribo bagomba gukomeza kubayobora nabyo ibyo ngira ngo warabibonye nta gitangaza kiba kihari none hari ikibazo imiryango mpuzamahanga ikunda kuvuga abarwanya ubutegetsi bari hanze bakavuga mu Rwanda nta bwisanzure bwo kuvuga icyo umuntu atekereza buhari aribyo bita freedom of expression mwebwe Green Party murahari mwumvikana hari n'ibyo munenga hari ikibazo koko wenda wowe ubwawe wari wagira uretse twatundi watubwiye uti twagiye gukoresha inama wenda abantu baratubuza banatubwira ko wenda ahantu twagomba kuyikorera hafashwe n'abandi bantu hari ikibazo koko Green Party yari yagira ku buryo wavuga ngo mu Rwanda nta bwisanzure bwo kuvuga icyo umuntu atekereza buhari icyo twavuga ni uko ubwisanzure ntabwo buziye buracyari ku kigero runaka kituzuye haracyari kibura kugira ngo ubwisanzure twifuza bwose bube bwaba buhari iyo ubonye twitwa mu nkora tujya ahantu runaka nuko haba hari abantu batabyumva kimwe nk'uko tubyumva iyo bwari kuba buhari bari kuba batwihorera nk'ubu dufite n'ikibazo kindi gikomeye cyane cy'ishaka dufite umunyamuryango wacu mukuru yari sekretari cyangwa se umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishaka muri komite egizegitifu y'ishaka yabaga mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata hariya mu mujyi
yaburi wirengero ubamaze kuza kuva mu mwaka n'igice twajanda amaseni munyeshaka twaragiye kuri police ya Bugesera turabikaragaza turi kumwe n'umugore we tuvayo tuza kuri side ya Kigali ndetse twaburanye na komiseri mukuru wa CID komiseri Tosibadeje ndetse twa dossier barayikora bakora za enquête ntago zarangiye ubu twandikiye na procureur général wa republika mu kwezi kwa 10 bitaki 20 twaramwandikiye tumuha dossier ati dossier nyamareka muri police twabona nta gisubizo twabonye mu bikurikirane ndetse n'ejo twaravuganye na procureur général kuri iyo dossier ntago rwo wenyine tufite na nundi munyamuryango wacu we wishwe Andre Kaga Rwesereka yari vice president w'ishaka ryacu yiciwe muri 2010 Butare abamwishira n'ubu ntibaramenyekana dossier twaragiye kuri police twagiye kwa procureur général naho mu mwaka ushize kuri iyo dossier tubasaba kuri dossier bongera bakayishamo imbaraga bashakisha umuntu watwiciye uwo muntu kuko dossier batubwiye irahari bafashe umuntu umwe baramufungura ntabwo nta yindi suite turabona turifuza yuko iyo dossier yakorwaho ibe yarangira ndetse no kwa ministre w'umutekano w'igihugu twagiye iyo dossier tunya turayimwibusa ndetse na dossier ya munyeshaka nayo turamusaba ko abikoraho ndetse tubonana na ministre w'ubutegetsi w'igihugu kuri iyo dossier ya munyeshaka kubera ko impamvu twagiye no kwa ministre w'igihugu w'ubutegetsi w'igihugu kubera ko munyeshaka ya buri wirengero ari mu kazi k'ishaka twaje twapanze gukora igikorwa cy'ishaka kusura abakitse ku icumu mu karere ka Bugesera mu midugudu twapanze no kubatwara ibintu mu cyunamo gice cy'ubushize nuko atanga inyandiko ku karere atanga ku murenge ajya koga na izinga arabitegura nimugoroba ari muri izo gahunda umuntu baramuhamagaye kuri telefone ngo ngwino hano akamuhamagara mu buryo bukangise iyo nomero arayisiga yamuhamagaye agiye nuko yabuze niyo mpamvu twavuze se bino bintu akarere karagize ishari byabaye gute ubu twarabiganiye n'inzego za leta turategereje iperereza ariko twasabye procureur général nimugoroba twavuganye iyo dosiye bayikore nayo tumenye kuko urumva bigiye kuzura imyaka ibiri so dufite ibibazo biteye inkenge iyo byose hari abantu iyo babibonye bavuga ati hari harimo ikibazo urabyumva harimo ikibazo abantu turi kubisobanukirwa neza ntituzi icyo twifuza nuko ibyo bintu birangira ni ukuvuga ngo abantu twese tube twakwisanzura we kumva ngo inyuma yawe hashobora kuba kandi umuntu ushobora kuva inyuma akakubita akakubita utabizi njye ntibibaca intege ntabwo twagiye muri politiki tuvuga ngo dufite ubwoba ngo twatinya ibyo bintu nk'ibyo iyo tubibonye turabyamagana tukasaba n'inzego za leta zibishinzwe kubikemura nicyo dushinzwe gukora ariko ntabwo twacika intege kubera ko kanaka yaba ari wirengero cyangwa kanaka yapfuye icyangombwa ni uko dufite ideoloji y'ishaka irahari umurongo w'ishaka urahari ishaka riremewe gahunda zo gukomeza zishaka ni he mubona Green Party mu myaka 10 iri imbere turabona tuzaba tufite abadepite benshi mu nteko ishinga amategeko tuzabona niba tutafite perezidansi ya repubulika tuzaba tufite abaminisitiri benshi bari muri dufite n'abasenateri ndetse icyo gihe turumva ko ishaka ryacu rizaba rifite ijambo mu gihugu bya bintu twasabaga ko bahindura natwe dushobora kuba twatangira kubyihindura bikajya mu bikorwa yes Dr. Frank Habineza urakoze kuri iki kiganiro tugiranye kereka wenda niba wumva hari ikindi washakaga gukomozaho nkaba ntakikubajije oya sa murakoze cyane okay. Mbibutse ko iki cyari kiganiro imfuruka muri studio twari dufite Dr. Frank Habineza n'umuyobozi w'ishyaka rihana demokarasi no kurengera ibidukikije Democratic Green Party of Rwanda twizere ko n'ikindi gihe tubatumira muzemera yego nta kibazo rwose murakoze cyane tuti bakunzi ba Royal TV mukomeze mu ryoherwe n'ibindi biganiro njyewe ndi Innocent muvunye ikiganiro imfuruka nakagaruka.